Abasifuzi uragura, urashaka amadorari, none dore urayabuze, tugenda amahoro. Rero turi kumwe n'umukunzi wa APR. Rero tugiye kuganira twumva uburyo yiteguye cyangwa se uburyo umukino urangiye. Reka tubanze twumve rero ibyo adutangariza, maze tugaruke mu kanya. Tuganire, bacirangiye ari ubusa ku busa umukino wa gatatu. Mama wanjye uretse kugenda ariko. Ubusa ku busa umukino wa gatatu mukinnye muri shampiyona. Nyiragasabo, umukino wa Kirita. Ebana nyiri umukino w'umufana ntabwo unshimishije pe. Uno mukino ikipe yacu yakinnye nabi cyane ebana, ku buryo ngerageza no kwikanga nkajya ngo sina APR irimo hano, ngagize ngo n'indi kipe yakiniyemo pe. Ni ukuri baro yacu yari iri hasi cyane ebana, yari iri hasi. N'umutoza nubwo atumva ururimi mvuga babihindura byumva, iyi baro yari iri hasi, APR yari iri hasi cyane cyane. Ariko bajya bavuga ngo abafarasi turebe umupira, ariko uyu munsi naje nta kantu nanyweyemo pe. Naje ndi sérieux, ndi tayari, njya ndeba APR yanjye uburyo ngiye gushwanyaguza ntwara igikombe. Match yacu yari iri hasi cyane, icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri, Kiyovu Sport yaturushije pe. Siniyemera, sinirarira, Kiyovu Sport yanaturushije kuko yagiye itudomina cyane, ikajya idusatira cyane imbere y'izamu cyane cyane ryacu. Kenshi. None ndayongura burere, ndakubwiye ngo iyi kipe nayo niyiyemere ngo turanganyije, igere iserebura. Bano batipe nabo baratuzi bro, baratwubaha, sibyo? Ntabwo bashobora kumanuka babyina nk'uko iyo batsinze Rayon cyangwa banganyije na Rayon bashobora kugenda babyina. Barabizi kandi twabazuye ku Mumena. Rayon Sport yabashyinguye, Rayon Sport yarabashyinguye, ishyira mu isanduku, ishyiramo igitambaro cya Kiyovu Sport, ishyiraho n'umusaraba, kandi nta musiramu ushyingurwa ku musaraba. Kirazira. Rayon Sport ibakorera amahano. Nibahura na Rayon bajye batsindagira bavunire no mu ivi, sibyo? Ariko kuri APR basizeho gasopo, twe twarabazuye, umwuka bahumeka ni uwacu. Ese Nyiragasabo, mu by'ukuri tujye mu mukino, performance yari iri hasi, abakinnyi murasaba iki nk'abafana? Murasaba iki Ikintu nk'abafana? dusaba uyu mutoza nta kintu na kimwe ari kutwereka, haba mu nkera y'abahizi twavuyemo zero. Twakubiswe nk'abadahari bro, yaba muri CECAFA turakubitwa zero, dukubitwa nk'abadahari, yaba mu muza Muri CAF. Muri CAF naho turakubitwa, turataha. Mbese urambwira ngo yabanje ariyemera akajya dukanga ngo njyewe ngo ntabwo ari imyitozo najemo, ngo nzabereka icyo gukora, ngo No muri ninjiye CECAFA. Mu gikorwa nyirizina. None se muri CECAFA yatweretse iki? Ese nimba ubuyobozi bubona muri CECAFA ntacyo yatweretse, bakaba babona no muri shampiyona atangiye gucumbagira, ikintu gisigaye ni gike? Nk'umufana ntacyo navuga ko njye simuhembo no mujama, ariko bakwiye kumufatira imyanzuro nawe, bakareba uburyo bahindura ekipe igasubira Tugarutse ku kuri murongo match ya neza. Kiyovu. Kuko dufite ikipe nziza pe. Tugarutse kuri match ya Kiyovu, ni iki kintu ubona cyabuze kugira ngo mube mwabasha kwitwara neza, mube mwabasha kwegukana intsinzi? Ikintu cyabuze, urabizi ko abakinnyi bacu abenshi bari mu mvune. Hari abakinnyi bacu bari mu mvune, hari abari no mu bihano, sibyo? Murabizi yuko agahugu katagira umuco karakira. Kuba twarahanye bari abakinnyi, nubwo baribo batwihaye, niyo mpamvu nabo bahora mu matiku no mwiryane, ni uko nta discipline bagira, yaba mu buyobozi bwabo, yaba mu bakinnyi babo, yaba no mu batoza, yaba no mu bafana babo. Agahugu katagira umuco karacika, kakibagirana, kakanarimbuka burundu. Twebwe rero ntabwo ari uko duteye. Twebwe iyo umukinnyi akoze amakosa turamuhana, n'umufana yakora amakosa tukamuhana. Nk'ubu ngubu nk'umuhuriga, sinshaka gukubita mugenzi wanjye ngo ikipe indebe inyihorere, never. Baramana bakamubwira ati imikino iyi ntabwo ushobora kuza ku kibuga, kugira ngo nisikosore nimura na mugenzi wanjye uzamenye ko ari football turimo, atari intambara. Niyo mpamvu mbwira abantu bari kudusakuriza ngo nitwe twirashe muremure, ngo twiteye icy'umutwe, ngo kubera bari abantu twahanye, twarabaniye ni abanyamahanga, kuri bafata umuco wacu, bubahe ekipe, bubahe n'abayobozi, bajye bamenya ko bakeneye ikipe y'ingabo. Iyi ntabwo ari ikipe y'abasivesi, ni ikipe y'abaturage nka Rayon Sport yikoramo ibyo bashaka. Nyiragasabo, dusoza, weekend itaha murajya mu karere ka Rubavu gukina na Rutsiro. Ndamanuka i Rubavu, ndamanura umufana bro. Iyi ntsinzi ntigiye gutuma mugenda muri Ndakubwiye ngo mbarwa? nta kibazo dufite. Ku ma fan club tumeze neza, abafana tumeze neza. Twebwe kunganya na Kiyovu, reka mwana, nakubwiye ko nta bwoba dufite bro. Njyewe nakubwiye gutsinda Kiyovu ushobora kuyisubiza muri serumu Rayon Sport yayinazemo. Urabyibuka? Yego. Kiyovu nimba warayizuye, ukayivana ku Mumena, ukayikura mu isanduku, nta musilamu ukingurwa mu isanduku, ukayigarura ubumuntu, ni gute ujya kuyibabaza ukayimenera agatuza muri stade? Ahubwo turi kubaha avantage ngo baze neza muri shampiyona. Iyi ni karibu tubahaye. Noneho retour zambaza akira. Sawa. Urakoze cyane. Wagikona we, wagikona we, waba usize mworoke musozi, aho ntiwaba ugiye wari ruvumwa. Nibihangane, bararokotse. Bararokotse. Kiyovu! Kiyovu! Merci Kiyovu! Merci. Atareka mubaze ikibazo kimwe. Umukino rero ukaba urangiye banganyije 0-0, ariko habonetsemo red card. Ni ibintu wakiriye gute? Umukino wabonye gute? Aba APR baratomboye. Kubona nganyije, kubona njyewe Kiyovu nganyije na APR yabonye n'ikarita y'umutuku nyine, nta kundi nyine, nta gupfusha batabyaye. Riri rimwe ndayishimira Imana, naryo nari ndikeneye, kimwe n'uko nabura amanota 3 yose. Ariko ngira ngo nkange Rutsiro kwa gatandatu APR ndayibyaye. None se umukino wo kuri derby wo ni umukino mwiteguye gute, ko numvishe wowe usa nkaho uri ku ruhande rwa Rayon Sport? Reba, njye ndi umureyo, ndi umureyo, reba hano muri tatouage yanjye. Njye ndi umureyo mu mubiri no mu maraso n'inyuma hose no mu misokoro hose. Ni iki kintu ubona nyine, wakurikiye umukino iminota 90 urayikurikiye, ni iki kintu ubonye nyine, ni iki kintu ubonye mu mukino? Ikintu mbonye, kuko mbonye yuko APR nzayitsinda byinshi. None icyiza tuzahura Asumani yaje, Paul Nganya yaje. Iyi APR ikintu isubiza inyuma ntacyo nyijeje. Nigenda ibanza ihatane na Rutsiro, nzaba ndiyo, ibindi muzabimbaze kuri derby. Umukino rero wawukurikiye, nta byinshi byo kubaza, ni umukino ubonye gute? Mbonye ko football mu Rwanda iri mu rwego rutandukanye. APR nayo nta kintu ifite, ahubwo iriya derby ndayihondagura, ndayica. Reka amakipe yo muri Sudani aza twereka ukuntu tubigenza. Noneho n'ikipe ya Rayon Sport twita ikipe y'Abanyarwanda nayo yigaragaza, kuko APR ifite anga mbonyanga gukubitwa ni ibintu byoroshye. Ahubwo derby banyitege, ndabica. Ikipe ya APR ni ikipe yabonye umutuku hagati mu kibuga match igiye kurangira, ariko ubonye ko ibashije kuresista match bakarangira banganyije. Yagombye kuba yawubonye kare ukurikije uko byari bimeze. Gusa Kiyovu asante, Kiyovu asante, Kiyovu ntabwo itweretse umupira wa APR. Ahubwo nakwemeza ko APR ishatse yagenda ikigurira akantu kuko icitse Kiyovu. Urakoze cyane wa Nyanza uko ubyumva. Reka dukomeze rero tubereke na bamwe mu bandi bafana.